nikiza kwa kukinu chihariye urabona njyewe izina rya ni Saka Baka ariko navuye mu Rwanda kumva no bari kuvanga asotse na zamuvi bita Saka Baka ndaseka bya tari ati filime bita Saka Baka gutya gutya naye ariko na byaranchimije cyane duko kwasha ni title ya movie yawo ni Saka Baka nje ni Saka Baka cyane ariko ni Saka Baka mfitaga aga aka AKA Saka Baka Bluez waga bazancake babera mu artist mwiza cyane uko mfite imana nyinshi cyane baranchatse tukavugana abo mu artist wa filime ya Saka Baka yabageza kure cyane abafana n'amafaranga kiyongera.